Beat Record. Iminsi itwereka ibyiza, tuzigamiye ibibi. Ese uzagumana nanjye muri ibyo bihe byose biteye ubwoba? Duncan Melo. Burya isi iratiza, ntawe igabira burundu, na bamwe ubona bagenda batewe ubwoba n'iminsi. Inseko nziza uhorana n'amasezerano uhora umbwira, ese witeguye kubireka ngo nanjye mbihirwe n'ibihe? Uyu munsi ndizaza nshaka kumbera ububiko bwiza bukomeye bwaho mbika amabanga. Hari ibiceceka kumenya mu biguhishe mu mutima. Ese uzamfasha kurwana muri ubu buzima bw'urugamba? Ese uzihangana ubwo munkunde mu gihe cy'ibibazo? Ese uzihangana ngume hafi abandi bose bansize? Ese uzihangana ubwo munyizere umunsi nzabesherwa ku iminsi iteye ubwoba? Ese uzihangana? Dore isi iteye ubwoba, imbabazi zayishizemo, ubugomo, ubuhemu n'ibindi, dore ni byinshi z'imbere. Mu kuri biragoye kwihanganira iyi minsi. Abana bafite ababyeyi n'ababyeyi bata imiryango, benshi twataye ubukwe, ubu bajugunye impeta, na bake bakiri kumwe bisa no kwihambira. Hari bike nshaka kumenya mu biguhishe mu mutima. Ese uzamfasha kurwana muri ubu buzima bw'urugamba? Ese uzihangana ubwo munkunde mu gihe cy'ibibazo? Ese uzihangana Ese uzihangana? ngume hafi abandi bose bansize? Ese uzihangana ubwo munyizere umunsi nzabesherwa ku iminsi iteye ubwoba? Mbwiza ukuri, mbwiza ukuri. Ese uzihangana? Made to the white, to the L You to know the what time O. it is. Ndumva nuje nuzuye ibineza neza, so naho mfite urumuri, uwo mutima urera agahinda n'amanye waje ugasibanganya. Umutima uratuje, beni wumve ko ndibanganya basura abarute muko tambuka ducane kuri tapu ry'amafoto. Ese bibaye bya bindi byabo ubu numva bimwe bibahuma amaso bakurikiye amahomvu yo? Ese mbaye ndi nko kurota? Uyu munyenga ndimo nzawusoza. Ese nduzagorwa n'ibihe kubw'icyizere gike naba naragiriwe be? Ese uzihangana ko mbona ku isi huje abanza amagana n'amagana? Ese Ese uzihangana ubwo munkunde mu gihe cy'ibibazo? Ese Ese uzihangana ngume hafi abandi bose bansize? Ese uzihangana ubwo munyizere umunsi nzabesherwa ku iminsi iteye ubwoba? Ese uzihangana? Nicholas Maylo. What's up, Duncan?